Ikaze kuri chaîne yanjye ya YouTube. Uyu munsi ngiye kubereka ama ide yo guteka repas ya mu gitondo, ya saa sita na nimugoroba. Biraza kuba ari repas zoroshye kandi ziri sante, cyane cyane ku bantu bifuza kurya ibiryo biri sante kandi byihuse. Iyo niriwe mu rugo nkora petit déjeuner, ariko iminsi ndi bujye ku kazi rimwe na rimwe nta mwanya mba mfite wo gukora petit déjeuner. So uyu munsi ni umunsi ntagiye ku kazi, ndi bubereke uko nshobora gutegura ibintu byoroshye. Hagize repas yagushimisha cyangwa se wabona washobora gukora mu rugo, nawe wayisubiramo ukayikora, ukazanyandikira muri commentaire niba warayikunze. Ngiye guhera ku ifunguro rya mu gitondo. Ngiye gukurikizaho gukora kafe. Kafe ndi bukoreshe ni kafe yo mu Rwanda. Ni umuntu wayinyoherereje wo mu Rwanda. Ndakoresha kafe yo mu Rwanda. Hanyuma n'amata, ndakoresha amata ya amande, ariko wakoresha n'andi mata yose waba ufite.
breakfast irarangiye. Hariho amagi, hariho champignon, hariho concombre, nakoze n'udutomate utwo bita cherry tomatoes, hariho na avoka. Hama ku ruhande nakoze na Greek yogurt iriho fraise na banane. Hanyuma mfite na cafe yanjye. So ngiye, I'm going to enjoy my breakfast. Turongera mu kanya lunch time. Ngiye gutegura ibyo ndi burye saa sita. Akenshi saa sita nkunze kurya ibintu byoroshye, nkunda kurya salade cyangwa se igihe hashyushye nkakora amasimuti. So uyu munsi rero ndi bukore salade. Ndakora salade irimo inkoko, hanyuma ikindi ngerageza kurya amaregime menshi. So haraza kuba harimo n'amaregime atandukanye. So ngiye gushyiramo amareti arogeje, nanayakase byinshi. Muraza kubona ko ibyinshi ni amaregime. Ndashyiramo karoti, hanyuma ndashyiramo na concombre. So ni amaregime. Ndashyiraho n'udutomate. Hama mfite n'utu poivro tw'umuhondo. Hanyuma mfite na pois chiche ziri grillé, nari nazikoze muri air fry. So nazo ndazongeraho, ni nziza, zifite fiber ndetse zirimo fibre, hakaba harimo na proteine. So ndongeramo dukeya, ndashyiraho dukeya. Murabona ko already salade deja yatangiye gusa neza. Hanyuma ngiye kongeraho n'inkoko. So ni inkoko nayo nayitetse muri air fry. Ngerageza koroshya ubuzima, nta bintu bigoye, nta bintu biri compliqué. Ndashyiraho na chicken. Harimo avoka ni nziza, ifite fati nziza. Harimo inkoko, harimo pois chiche, harimo udutomate, harimo udupoivro, concombre n'inyanya. Ngiye gushyiraho ka dressing gakeya. So this is a dressing. Nagiye mbabwiye ko mbakunda, message zanyu ndazibona nziza cyane. Nanjye ndabakunda, muri beza cyane. Imana ikomeze ibahe umugisha. So ngiye gukora icyayi, hanyuma enjoying lunch. Salade irasa neza, iraryoshye. Ngiye kwicara hama mfungure, turaza kongera igihe cya sapa. Okay? Aha rero nayo ngiye gutegura ibyo gufungura bya nimugoroba. Ahangaha nashyizemo akaberi gakeya, nshyiramo tungurusumu n'ibitunguru. Bimaze gushya neza nshyiramo epinari.
washyiramo ama epice waba ufite. Nashyizemo umunyu, paprika na black pepper, hanyuma ndareka epinari zirashya. Ubu ni uburyo ushobora gutekamo epinari zikagumana intungamubiri kandi bitagusabye gushyiramo ibintu byinshi. Ziba ziryoshye kandi ziba zifite intungamubiri. Epinari zimaze gushya, nateguye poisson, hanyuma nshyiraho umunyu, paprika, black pepper na poudre ya oignon, hanyuma nshyiramo beri, nazo ndaziteka. Ntabwo zitinda kuko ni file za poisson, ntabwo zifata umwanya munini. Poisson yari ihiye. Ku isahane nashyizeho quinoa nari nateguye, nshyiraho na za epinari, nongeraho n'udushyimbo bita edamame. Ni udushyimbo twiza cyane tuba dufite poroteyine, hanyuma nshyiraho na poisson. Iyi ni hopa yuzuye irimo intungamubiri kandi ifata umwanya muto cyane, ukaba ufite hopa nziza itagufashe umwanya munini mu guteka. Nabyo byari biryoshye. Nakurikijeho gukora akadeseri. Iyi deseri nakoresheje fruit ziba ziri congele, ziba zagiye muri frigo. Ndakora sorbet, kaba kameze nka ice cream ariko uba wakoresheje amafruit. Aka rero ni keza cyane ku bantu baba badashaka kurya crème glacée kubera amasukari aba arimo. Aka ngaka ugakorera mu rugo, kaba kameze nka crème glacée n'agasukari kari naturel, bigatuma utifuza kurya ibintu birimo isukari kandi byakorewe mu ruganda. Ku bantu bakora siporo ushobora kongeramo protein powder. Sorbet iza imeze neza, iryoshye, imeze nka crème glacée. Aka ni akadeseri ushobora gukorera famiye yawe, abana, kaba karyoshye cyane, umeze nk'uri kurya crème glacée. Murabona ko karasa neza, kameze neza, kararyoshye cyane. Umugoroba rero ntabwo nawurangiza ntafashe agatizane cyangwa se ka cyayi. Ngiye gukurikizaho ka tizane, hanyuma umunsi wanjye we urarangiye. Mwakoze kureba video y'uyu munsi, nizeye ko yabashimishije. Mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ikomeze kubana namwe, naho utaha. Bye.